Hello once again, meze mute? Ibintu ni sawa? Ndakeka ko mumeze neza nta kibazo ndetse tukaba dukomeje kujyanirana. Nacyo twari twabonye icyo bita manual pages. Nifuzaga ko uno munsi duhita dukomerezaho twihuse cyane. Rero uno munsi tugiye kureba icyo bita working with directories. Nari nababwiye yuko directory ari kimwe na folder nyine nkuko tubivuge muri Windows, ariko muri Linux dukoresha indi keyword yita directory. Rero tudatinze nababwiye command yitwa pwd. Iyi ngiyi ivuze ngo print working directory. Kigiye kwereka folder, icyo gihe prompt iri kukwereka hano kuri terminal ibintu byose uzajya biri gukora uzajya biri gukorerwa muri folder under home, sibyo? Hariho iyi ngiyi yanditseho Christian. Iyi Christian ni umuyuza uba urogenzemo. Niba wenda harogenzemo wenda admin, hano uzabona hariho root, sibyo? Niba harogenzemo undi muyuza uzabona izina ry'uwo muyuza. Rero hano iyi folder yitwa home ni nayo ushobora kuba wahura nayo ugikanda hano kuri files utugera kuri folder yitwa home, ayo iyi ngiyi. Noneho rero hari uburyo birashobora kuba wakoramo directory, gusa ubwiza ndi bubabwire ni ubwo gukoresha command line interface. Ushobora kuza ugakora hano right click nk'ibisanzwe ugakora new folder, ukaza hano ukandikaho wenda Christian, ukanda create. Ariko rero ubu si uburyo bwiza bwo gukoramo folder nyine umuntu uza muri Linux cyangwa se muri zino operating system zikoresha user interface, command user interface. Bisaba ko wiga no gukoresha command kugira ngo ukore same tasks. Ahangaha rero kugira ngo ukore folder urabanza ukamenya ikintu bita path cyangwa se inzira y'ahantu uri. Inzira ya mbere twabonye ni kuri home, tukabona Christian. Noneho indi nzira wenda ushobora kuvuga ati wenda ndashaka kuza hano kuri desktop. Icyo gihe dukoresha indi command bita cd, sibyo? Ntabwo ari cd yindi bashyira muri directory, ariko ni cd ivuga change directory, sibyo? Ugashyiraho noneho ugashyiraho path cyangwa se inzira y'ahantu ushaka kujya. Ni ukuvuga ngo ku kanya turi kuri home desktop, ushobora guhita ushyiraho ngo home, ushyiraho agaslash hano home, ugashyiraho desktop. Desktop rero biri case sensitive. Desktop ugashyiraho akandi gaslash. Tugiye bavuze ngo uraceninga directory ujye kuri home, ujye kuri desktop. Hano wagiyemo umuyuza hano agomba kujyamo nawe, hano agomba kujyamo Christian, ugashyiramo desktop. Abivuze ngo imuka ujye kuri home, ujye kuri user yitwa Christian, ujye kuri desktop. Icyo gihe ukanze enter bahita bahakuzanira. Icyo gihe ubwo path turimo niyo kuri desktop. Ahangaha ubu niho turi sibyo? Yongeye ugakanda pwd print working directory, ubona yuko uri kuri home Christian desktop. Hano ushobora kuba uvuga ati ndareka nkore folder kuri desktop, sibyo? Uhita wandika make dir wenda tuyite student. Ukanze enter ihitiza, ntago ujya gutegereza, ubona nyine ko ifolder yitwa student ibihari. Ushobora no nayo guti navigatingamo ukavuga ngo cd student kugira ngo icyo bita tab auto completion. Ushaka kugira ngo command yi-completing ukanda tab igahita yi-completing. Icyo gihe bitide birakorohera cyane, uhita ukanda enter. None ukanda pwd usanga uri muri home Christian desktop student. Muri student nawe ushobora gukoramo indi folder, subfolder make dir wenda course, sibyo? Akanda enter. Icyo gihe noneho nuza hano muri student ukajyamo imbere ukayifungura ino folder mu buryo buri graphical. Urabona ko harimo ya folder yacu yitwa course, sibyo? Icyo gihe rero ushobora nawe kunavigatingamo ukajya yenda muri course ugakandamo ukabona ko niwandikamo pwd ushaka kongera kureba, urabona ko uri muri home Christian desktop student course. Noneho rero hari igihe ushaka gusubira inyuma ho folder imwe. Icyo gihe ukoresha iyo bita cd ugashyiraho utudomo tubiri. Bavuze ngo urava muri course ugiye muri student, ugakanda enter. Icyo gihe uvuye muri course ugiye muri student. Noneho kongera kuvuga ati wenda cd kongera ugashyiraho utudomo tubiri kugira ngo ugeze kuri desktop, sibyo? Icyo gihe nukora pwd urasanga uri kuri urasanga path ufite ari home Christian desktop.
wenda reka dusupoze turashaka wenda turi kuri, reka dusubire inyuma cd nanone gutya, wenda dusubiye kuri home, sibyo? Turashaka kujya kuri desktop twinjira no muri no folder kandi tubikoze mu murongo umwe wa command. Nta kintu kigoranye, ikintu handi kuraza ugakanda cd ukajya kuri home, ugashyiraho /home, ugashyiraho desktop, ugashyiraho izina rya folder student, ugashyiraho na subfolder yariyo bita course, ugashyiraho akandi / ubundi ukanda enter. Buriya twakoze mistake, twibagiye gushyiraho umuyuza. Hano ni ngombwa gushyiraho umuyuza. Ubona ko biduhaye resulta nk'iza mbere. Ibintu rero biba byiza iyo ukoramo practice nyinshi zitandukanye, ukipoza ibintu. Nk'ubu ushobora wenda kuvuga ati ndashaka kujya kuri home njye muri folder wenda ya downloads. Hano naho ukiri ahanga ushobora guhita uvuga ati cd, ugahita ujya kuri home, ugashyiraho umuyuza Christian, ugashyiraho downloads, kandi tab compression, auto compression bitabyizana. Icyo gihe ntubona ko uhita nyine uva muri ya folder urimo ugahita uzana kuri downloads, sibyo? Noneho rero urabona ko tumaze kumenya ukuntu navigating ama file system cyangwa se amafolder, tukanareba ukuntu wayakora. Reka dusubire wenda kuri desktop, cd home, Christian anyihanganira ku myandikire yanjye desktop, sibyo? Noneho rero nkuko twabonye kuri desktop tuhafite folder yitwa ngo student. None ntago bivuze ko folder bashyiramo subfolder, bishobora gushyiramo na subfolder nyinshi. Ariko wenda ikindi kintu nshaka kugira ngo mbereke ni kimwe, nuko iyo uri muri mu gihe cyose uzabona uri ukanda pwd ugasanga uri muri home, ugasanga hariho n'umunyuza gusa. Si ngombwa ko uri gushyiraho tuno / kuvuga ngo home, ngo desktop student course. Ushobora kuza ugashyiramo ngo cd desktop uko ibi n'ubundi biri muri home, n'ubundi desktop biri muri home. Ntabwo rero bari ngombwa kujya kongeraho kano kantu ka home. Ngiza nyine saving time, ugashyiraho ngo cd desktop gusa, ushyiraho kari akantu. Wenda akandi kantu navuga, ari igihe dusubire wenda kuri tujye muri student, tujye no muri hano ushyiraho /cd, ushyiraho /student, ugashyiraho wenda course, cd student, katubona tujya muri student. Hano sinda hano nakoze mistake, katubona tujya muri student kugira ngo cd course. Hano nshobora ndashaka utansubira kuri home ako kanya nihuse cyane. Hari uburyo bubiri, ushobora kwandika ngo cd gusa ukanda enter, ugihita usubira kuri home ugasimbuka n'amafolder yose, sibyo? Cyangwa se ukaza none wenda hano katusubire wenda cd desktop student course, sibyo? Ushobora kuvuga ati ndashaka utansubira kuri home. Kuri home ushobora gutushyiramo kano kantu konyine, kavuga ati cd, ugashyiraho kano ino bayita tilda nyine ni kano kantu, ukanda enter. Icyo gihe n'ubundi nabwo uhita usubira kuri home. Ariko nako n'ubundi tilda n'ubundi niyo kutumarira time y'ubusa n'ubundi mu gihe cd ikora akazi kose. Rero wenda nabaha exercice ndaza kuza kuzishyira muri description, muza kugenda nyine mukora exercice. Noneho ndatanzambira ko noneho basiba folder cyangwa se directory. Ndakeka rero bino biri enough today. Ntago nkunda gukora ama video maremare, murabizi, bagira ngo nyine tugende gahoro gahoro. Ariko ndakeka wenda ko tumaze gusobanukirwa uko biri, ntago bikiri nka mbere. Tugitangira kubona interface nyine kidukanga bwa mbere. Okay, noneho rero ngubwo nabashishikariza gukomeza gukurikirana andi masomo, ndetse mukanashishikariza abagenzi banyu mubona bakeneye ubumenyi. N'ubumenyi buri gutangwa ku buntu, nta numwe yigeze naka n'ikiguzi. Ubwo rero urumva ko byaba byiza ufashije n'abandi bagenzi bawe ubona babikeneye kwiga, nabo bakaza bakabikora. Mwakoze rero kureba ino video. Mugire ibihe byiza kandi mukomeze kwiga mushyizemo imbaraga.